Ariko nyumvira n'izina ry'Imana, kaba batazi no kwimesera boxer, yazaza yoza mudugudu. Ariko ntuzabimubwire, do uzamwegere wihumurize wumve. Aheruka koga kuri Noheli iheruka, n'ubu ngubu uzumva ukuntu anuka agahuyu. Niko sha, ko nduzi ukananga urugo rwashonje ibijumba, bite byawe? N'ibyo birakureba, man. Usibye no kundeba gusa, ahubwo ndabishima. Ariko se man, amagambo ufite mashini ibiyaguha, ni ibintu uba wihimbiye. Sha. Ariko musigaye mwarigize abaporo koko. Ariko se man, nk'amagambo uvuga, nk'uwakubwira ko ufite amazuru wagira ngo ni ibihombo biyobora amabyi ku karubanda. Ye, yaba atari wowe umbwiye gutyo, ufite umutwe wagira ngo ni umutsima bapondapondeye munsi y'umusambi. Vuza ingingo se. Genda baguhe n'igisheke, man. Ariko se man, muri gutongana mutazi ibyaba? Ibiki? Muzi ko Kabavu yabonye akazi ko kujya yoza mudugudu? Ariko nyumvira n'izina ry'Imana, kaba batazi no kwimesera boxer, yazaza yoza mudugudu. Ndakubwiza ukuri ko atajya asohoka mu nzu iwabo atarasama. Bwiza ukuri yuko atabashaga no gusohora n'ibyo yanyayeho. Byabashye ntibirakabanga, ariko ntuzabimubwire, do uzamwegere wihumurize wumve. Aheruka koga kuri Noheli iheruka, n'ubu ngubu uzumva ukuntu anuka agahuyu, anuka nk'ikibwana cyapfuye cyaboze kiri kunuka. Baza moto nawe nabanza yiyoze.